Hey guys, this is Abba and Linda. Hanyuma rero guys, today, aujourd'hui, Leo, mu kigande uyu munsi ni gute pre? Leo. Rero, wagwanye. Hanyuma rero guys, uyu munsi nagerageje kuba romantic. Ariko mumbwire ntago nzi niba ariko bimeze. Natekereje ngo wabereka, sibyo? Wabereka ukuntu ndatekereza ko Linda nzamuproposa mu buryo bubiri. Nshaka kuzamuproposa mu buryo busanzwe no mu buryo budasanzwe. None mu buryo busanzwe ni uku nguku. Natekereje ko ndeba ka decoration nakoze kubera ko ndi umukene nyine nta mafaranga afite azihangana n'ubundi yanyemeye abizi ko nta bintu ufite. Nubwo abantu benshi bajya bavuga ko yankurikiyeho imitungo. Urumva? Sasa urumva nafashe akamatera. Ndaza kiri hano kiriho agashuka ka make udusego urumva na hano mashira matera na hano mashira utubuto n'udukombe tubiri tw'amata harimo amata kubera ko urumva nta bushobozi bwo kugura wine ifite ubundi njye numva bavuga ngo umuntu wa propose undi ngamugurira ngo agashiramo wine ngakagira ate ariko ku bushobozi bwanjye na wine nayo mfite nashyizemo inshyushyu ushobora nagiye kugira gukamisha naguze akanusu nkagiramo hano mutuboro tubiri hanyuma ngerageza no kugura utuntu tw'utubuto utuneke uturonji hagati ngenda nshyiramo utunyomoro ngenda nshyiramo n'udupome ibi rero ni nk'isomo ryiza nshaka guha abasore bagenzi banjye mudafite ubushobozi abasore turi mu rwego rumwe mudafite ubushobozi nk'uko nanjye ntabwo mfite ntuzange cyangwa ngo witwaze ngo nagura propose umukobwa mukundana ngo kubera ko ngo nagura abona amafaranga yo gukodesha ahantu hadanje ngo nagura abona amafaranga ngo ya dekorasiyo nagura abona amafaranga y'impeta ngo nagura abona amafaranga ngo y'imyenda ngo ya danje ngo mwadodesheje cyangwa mwakodesheje ngo nagura abona ngo amawayini ngo adasanzwe ngo amashampanye ibyo ntacyo bivuze cya mbere n'urukundo guys kubera ko nk'ubu ngubu ngiye nambaye imyenda yo mu rugo urumva proposal ngiye kuyikorera mu rugo ubyumva utubuto tunwaye nk'amafaranga 2700 cyangwa 10 urumva amata murabizi mwese ni senyisa urumva 900 ubwo tumaze kumara 900 aya mashuka na yanjye nari nyasangamo iyi matera ni yanjye nari nyisangamo iyi matera yindi nayo ni yanjye nari nyisangamo hano niho ntuye ntabwo nakodesheje uvuga ngo proposal igiye kunwara amafaranga atarengeje 10,000 harimo n'itike yibona bitumye urumva ikibura ngo ni impeta impeta arayinkopa ni ukuvuga ngo njyewe ndaba mupropoje ku mutima kubera ko impeta buriya uyikuramo ariko umutima ntabwo wawukuramo njyewe ndamupropoje ku mutima noneho impeta ni iby'isi n'ubundi izaba iza urumva impeta izazana n'ubushobozi niko bimeze aho yakanyweye nuza ahubwo yaratokowe we aho yakanyweye champagne anywa amata n'ubundi amata niyo abyibushye guys munyangane mfite ngo ayimaka grip ni ukuvuga ngo ushaka ikintu cyabyibuke umwana ubu uzajya kumuha inzoga kubera iki mwana kuge abantu baratse tukajya kumuha amashoti shoti kubera iki kubita umwana inshyushyu niyo yanamubyushye yagira ikintu mu marira urajya guproposa waheze ngo kanga ngo champagne sinzi ngo gato biriya bizamura isukari mu mubiri guys kubita umwana umuneke ubu rero proposal yanjye guys murashimira ko nigiye bakuvuga ngo ubu ngubu we ari mu nzu cyakoze azi ko namubwiye ko hari ibintu ngiye gutegura kubyumva ariko hari umuntu wamudufatiye guys hari umuntu wamudufatiye we ntabwo yabasha kuza ngo anuguruke mubwiye ko hari ibintu ugiye gutegura tugiye gushutinga ariko ntabwo azi ngo ni ibiki ngiye kumusohora namufunze amaso turebe ukuntu yari reactinga nitubona bisuzuguye turamenya yuko ari mwene ba bakobwa bishyira hejuru kandi mu by'ukuri bari hasi baba bashaka ibintu byahaye bashaka ibintu bidasanzwe ukagira ngo ahari ni umwana wa minisitiri ntashake kunyizamuraho njye nayo turi kimwe twese turuka mu miryango isanzwe urumva n'ubundi aho yize ndahazi nawe ariko nanjye aho yize arahazi ibi rero nakoze biri ku rwego rwe nashaka ibintu byo kunsuzugura urumva we nashaka kunsuzugura ibintu nakoze ku rwego rwe ni ibyo ngibyo no ku rwego rwanjye aha guys hanyuma rero stay tuned reka nze mubazanira hanyuma muraza
kumbwira amanota mwahaye proposal yanje ngo muyahaye amanota ngahe mbibutsa ko ndamuproposa ku mutima imeta nago none nga nabonye ubushobozi bwo kwigira kwa ko nifite budget 10,000 yes let's go guys dash a few moments later mugeni wa Yesu iteguye azagazemena ezana harindirimbo abarundi bajya baririmba nyagasanuga eh oya kagahungu twicara biririmba ugira riko kagahungu twakane kankubisi rya kwanza hano haramanuka tere nambwe kansubira rya kabiri ahazanariye samaza warara nsanga tugwe ibintu by'amafuti ndetse gato surprise nasubaraye nasanaga sana ndere ambere sama ndetse gato sorry ndasubira mu nzu ndetse gato ndetse gukuru kugira shambanze ngo ririmbira uturirimbo twose tujyanye na nuza na surprise yanjye y'uyu munsi indi ndirimbo niyera subizi ko wamfite amazon eh uretse nina wiwe yaramubwiye uri kureba hasi nareba nina ngabanze ufashe nyina kuririmba ku kantu nina wiwe ni ikirundi nina wiwe yaramubwiye urabaza mwana wanjye na nyagasaga na uhori wabo nyine wemera nk'aho bagushyingiye sibyo ase bibi miramani nk'aho bagushyingiye mama nyine kunkinga ngambira yandirimbo baririmba mu Kinyarwanda nyine bari kuririmba umukobwa akagiye harya ni hehe bari kuririmba umukobwa akagiye mama ngamata yababyeyi oya iyo ngiyo ni yavuba hari indi baririmbaga umukobwa akarira ni ukuri ko Imana bari kumusohora ko mbona se ibintu by'umweru uretse gato umukobwa akarira se bahita gutera indirimbo si ukuri ko ndayibagiwe neza uretse ndamera gutya guys kari akaririmbo ko nkibagiwe ra akita gute ahita gutera niba ngo sabara irimbaga umukobwa akarira mani bari kumusohora nzi ko nari burire n'ubundi wayihore nyine bashaka ngo kuvuga ko mani ngaragiye nyine ngo ninde zajya tuvomera amazi sinzi ibintu nibyo nandi ndirimbo nayo bahunuka ku mukobwa ubu mani uzakora ubukwe ubu nazi ubuzi sari Rova basi nakakaririmbo nakakubwiye ko nyine vuga karirimbo nibura tukaririmbe kuko ugiye kuko nyine wera gashaka kurira kana ngo ndi wera guri burire ngendarina narewe sinakakubwiye se ni kari yanzi ko karirimbe nyine ngamata amata yanjye urayasize eh komeza nyine no se urayasize nyine hanyuma rero sasa ngaho guys mwamubonye ko umu surprise wanjye namugejeje hano urumva hanyuma baby uramutse utekereje ukekaketse ushobora kubona gutegura surprise imeze gute se wowe wasanga ari amacupa ya amacupa tujya dukinishaga oya ariya ntago narayaje ariko nabonye ibintu by'umweru urumva nyine naba naguteguriye nk'uduke kuko naga surprise cyangwa gukorera nyine n'umukunzi wanjye nishimiye we hapana kureba hapana gucitega n'umukunzi wanjye nishimiye urumva umukunzi wanjye nishimiye nshaka no kugushimira abantu nyine mbabwira yuko ese ubundi ubu ngupropoje wanyemera ukamproporeza muri ibi byatsi se nose ikibazo naho nguproporeje cyangwa ikibazo ahangaha mu rugo yaba ari njye mukobwa uciriritse ariko se uravugisha ukuri ndavugisha ukuri none se umuntu agomba kuguproporeza he uba ugomba kumproporeza ahantu heza atari muri ibi byatsi none se ahangaha ni habi ntihabi nyine hasi wakodesheje none se hari umuntu yakodesheje ahubwo se hari trip mbabwire uba ugomba gushima
ibyumuntu na muntu shi na muntu gaya ni nka kado na muntu gaya aba biterwa n'ubushobozi ufite ako ubushobozi ufite ubushobozi dufite nako ntago aproparisa mu byatsi ngo mwemerere na eta mutaye huzo ukagenda gategura ibintu byiza ikumva utuntu twiza turi romantic uturabyo Champagne. Tu hindura ukamwereka yuko nawe warateguye ibindi kugira ngo wenda atagucisha amijisho. Njyewe ibintu nari nateguye gusa utuntu nyine dusa neza kugira ngo tutuganirireho. Kuramurebe nyine ubwo nakundi. Kuramurebe n'utuntu naguteguriye gusa kugira ngo dusangire nyine nateguye akantu kumwe kugira ngo tuhasangirire. Nasera bisetse. Nago ribye kugupropozera no kutima. Nise nicyateguye. No kuri kumaraga ibyo kugupropozera. Nateguye nyine tuno. Ndi usasura uburiringuje ko tumaniranga. Oya, nago ngwinu. Iyo za nasaga tapi tukora tukicira. Ngwinu. Kanye kunyura hariya. Umva se. Njye naguteguriye tuno. Urumva? Kugira nyine ngo twiganirire nk'abakunzi. Urumva? Ibi cyane ndabiguteguye. Bese ibintu wateguye nawe uri kugwa. Urumva? Umva nyine. Njye nateguye ibintu ngwino nyine use ibintu ndi ndakubwira ngo ukorere plane wa mugira inama babusha urumva ubumbise mbona ubu ngubu pretsa asangara bikoreye mukunzi we akaba yagushitse ngo nawe abikore bino bisa nibiba bigoye gushimisha umukobwa muri rusange kubera ko muri iyi minsi ubusanga nyine abakobwa bashaka ibintu biri class bya hatari birenze abashaka umujyana hano yabonye n'abandi bakobwa bagenzi be bajyanywe n'aba boyfriend babo cyangwa n'abagabo babo urumva rero ntago biba byoroshye kuba umukobwa wakora ikintu n'abandi bakoreye abandi ariko we ngo kigaragare nk'ari cya nyuma ku by'abandi babakoreye nga cheers nyine mbere yuko tu amata ko mubwira icyo naguteguriye cheers ako cheers nyine no kwitamo n'akabizi kano kwitamo Ongera udapfuka nyine hano amata gutya hasi. Eh? Eh. Ngona ibyo. Ndambira text. Banze bikore nawe. Eh. Umva se ngambira yo thanks. Urabyumvite se nari nategereje ko uyu munsi tuganira urumva. Tukaganira amagambo y'urukundo, urumva? Yubaka. Noneho tukagana n'ukuntu nazagupropoza na hano nazagupropoza. Ibi bese nibyo yarateguye. Nyine kugira ngo ize mutase ndabazi kuteguye ni fenze yeah ko nago nwa ariko niba ushaka ko twiroza nka ndi twiroza na se bebe utambeshye ibintu unagukorera bigaye oya ndaterwa n'icyo wabikoreye nyine njye isi kintu yingamije bashaka ko dusangira urumva tukaba nyine turi kumva kayaga nk'uko nguko nyine tuganira tu nese kutazeye n'icyumura na turi buryo pame gute nese rimwe ngo tubirye nese ngo bitse ngo yanga nk'umuntu akira ngo tameke abiteguye yanga nk'inoza ako disi wabane gatwiganya banze nk'umuntu w'umujama babona narabaye kiko ndige mu rukundo kubera ibi barasomba ndimo nibiki urebye ntago ari uko nabisuzuguye cyangwa sinabiciye amazi ariko nyine iyo umuntu akweretse ko ari seremoni ari gutegura nawe ubaserye ariko iyo abikoze nka blague nawe abikora nka blague kamera ntago umutipe waje kuguproposa ngo abe yambaye umupira usanzwe ikoboyi amusagisi kamambiri bana aho bamfata nk'umuntu uri serierega bazambase bamfata nk'umuntu uri serierega ariko iyo bambona bazambase bambona umukobwa yandebye mu mutwe aravuga turi muri ganda nazongera no kudukanga yewe bazambase nzabarabura wakarese se banabiguza amafaranga so mpinduriye gahunda sare ibindi nari nateguye bitari ibintu ubona
Uzam propoziție. Amagambo, iuzul cu undo, uguzo. Vasinge.
kandi ngurikiye imitungo mara ko ambije ko Ese wambije kuri ngurikiye imitungo mara Sabe bire kareka mumbire ka tuzabwira ko story yawe Ubona guzancuka ubona guzancuka ngakwandikisha imitungo yawe Reka tuzabwira story yacu abantu Eh Tuzaye babwire Ukuru twatanye gukundana Ariko cyo giye uzayivuga uko nanyi nyibwo kwanje Ako reka mumbire ko tuzabigenza Reka nzavuga uko ariko Zai panga. Nini banza vengo mgiri? Hari ikintu kimwe nibaza, sibyo? Utambeshye, ngize ukuri tubeseri. Ubu nabo nkurikiye imitungo. Ariko urayifite. Umunani se. Uwese. Umunani ariko bwa. Umunani barakwigishije. Abagenzi bagitanga umunani. Basigaye kugira ngo byashire muri Minerva. Kubera iki se? Ngo umutungo washire umunani washire muri Minerva. Ah, ahantu nize ko batambwira ko umutungo wageze muri. Eh, cyamagana rero. Tugume twibane ko tubanye. Ibyo by'imeta nibizi uzabikora. Nago wamproporiza ku mbuto n'amata. Ah, urumva ari ibintu byo kuba uzana umukobwa ariko bizi neza ko ibintu mujyanyemo nawe utabyizeye cyangwa se utizeye neza ko ibyo bintu yabikunda. Of course ugerageza kwitinza wishakisha ibintu uzana wiririmbishwa ibintu bidafite. Bumva mbese urugendo rwatinda. Kubumva ni muhagera vuba bakagukatira. Of course leta nawe babaravuga cyangwa leta se bakirikare. Kirageze rero kwizanisha ibintu no kubigira blague cyane kugira ngo nibura ajye muri iyo mode. Rega ntabwo ugomba kureba agaciro k'ibintu, ugomba kureba umutima umuntu yabikoranye. Nanjye rero niba mvuga umubwiye ngo reka mworohereze pe. Tukikomereze muri cyane. No, n'ubushobozi. Sa propose ibintu bizima. Rubango mimi akibi cyamaze. Nta buzima burema. Cyakora wenda bashaka kumuramo content. Rubango bice amazi. Ntabwo mbice amazi ako nabona nako biciriritse. Eh. Ariko ngumbire rero. Nuwe ari amafaranga ufite. Uzambire nikomere. Kora ukagaje bikomera ku mwana. Oya, biseriye. Biseriye n'uvuga ngo n'uyu mutima mwiza naringize. Ariko nyine wari ukomeje nyine. Nyine kabanze ngumbire. Nyine wari ukomeje. Oya, ariko buriya. Oya, buriya niyo naba ntanakomeje. Ariko umboya mbagukije mijisho n'ukuri kw'Imana. N'ukuvuga ngo uri ndashima amahe n'icyo kintu mwana. Ni izina rye bana. Sha nago nshimi. Nese mu bese. Ndere mama wanjye arahamagaye musa mubwira ko bari kumproporiza ku muto. Oya. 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 Basa bavugishwa uko dashimye. Ega guys, ntabwo bari abantu mubona bamenyekanye kubera ko basetsa ari bo bonyine basetsa. Nanjye ndasetsa. Ose mbona naramusekeje kandi yari yarakaye. Ayiwe. Binagushimye. Ai kumare binici. Akumare zukuri ishyano ry'umukobwa. Nago nshimye mana narayumbwiye. Nago nshimye. Nako matamu. Ayo so isizwe. Nese banze ubwire se ngo uzashima bigenze. Sha guys ngai to gripe mu nyihanga. Ayo banze ubwire mana se uzashima bigenze. Ako munashima ibintu bitari bone bombi 10. Ako siko mane hari nabaye amafaranga bayabuze. Uske amafaranga ari nabayabuze. Bakaporopereza ku 10. Oya, no musi yayo. Bakaporopereza hano mu cyumba na numuntu hari. Usko njya kugira ngo bikore ku ngo bebe ka mubwire. Aho kugira ngo bikore kuko n'undi ajya kunsa bako dukundana. Ntabwo wabinsabye hari abantu. Aho kugira ngo rero umproporeze ku mbuto na mata thanks. Wa proporeza mu cyumba. Mu cyumba ukategura neza ako susa sibintu tanzwe. Ukagenda ukagura udushuka dushaje. Akamproporeza wenda mu cyumba ako se gukumbuto we none se nyine aya mashuka mashyashya z'amashuka gura ngaha mu busitani n'ese amashuka gura ngaha
nyine baza bwa bashuka guranga nyine surumva bitahenda mana okay ubuzambwire nikomereho uvuga ngo muri make nakoze ubusa oya nago wakoze ubusa nyine ubuturaganiriye akose na decoration nese nago dusanzwe tuganira no decoration iriho rero ase guys ubu mutambeshe ubi bintu none se ngiye arwo ndumudecorateur nese kamubwire ubu se aya maronji twari kuyarisha iki ubu se ibinyomoro nubwo nabirya twari kuyarisha iki Pomme se twari kuzirisha. Babirisha icyuma. Eh, oya, none si bino rigamba nabikoze nka decoration ngo nabikoze ngo ubirye mana, si ibyo byose ni ukurya. None se ubishyize anga ngo bimwitako. Nyine nabikoze nka decoration, urumva? Ubu se ari gufata pomme kambira ngo wiwe marimi, ego, cyangwa ari gufata ikinyomoro. Njyewe nari kubikubwira nyine. Ngo okay bikora kwa biteguye. Reka mbitenisi. Wabisuzugwe ntabwo nabikora. Uranze? Wanje, unyine wanje amazi. Kandi bwo kanigendere. Nigendere ariko biri sereye nyine nubwo wabonye nasetse nago washimye nago nashimye neze ngo yishi bebe bikora kuna rara bitegura nakintu nkora ubombye wamaze kunyishira mu ndo nokuri ku Imana noneho neje abantu oya ariko nyine kigaragara cyo uri ingaya Imana ndo mwana w'ingaya ubu se vanga ubu nakoze ubusa oya nago wakoze ubusa ariko nyine hari ibintu uba wibagiwe ubu se iyo ujya guca uturabyo basi ukashyira hano kuburira uturabyo ako bibi kamubwire njyewe umunsi umwe nzagutungure umukorere propose ya danje njyewe propose none se umukobwa propose umuhungu nyine ngo propose nyine twereke abantu eh oya nageze bari propose niba urashaka kuzashaka guhangana ukarundamo amafaranga kugira ngo wenda hari abantu nyine babone ko ngo wowe ngo wateguye ariko njye nari nabikoranye umutima ukunze ubu wowe umutima witanze ubu wabaye gold digger ubanze gutanga amafaranga Godiga numukunzi. Ukagira. Godiga numukunzi. Se uvuga nini utazi cyo bisobanuye? Umva se. Ariko biri sereye birambabaje. Urambabaje tu. Nukuri ku Imana ngiye ibintu nabikoze bikoranye umuti ajya na musa dance. Oya, guys reka mbabwire biri sereye. Ubu rero wari washusha bwe abantu mugiye ku propose. Na propose iri mu pa. Ari. Guys, see you turi kumwe nari bitu. Sha, ndakugira. Guys, sawa. Reka mubwire. Nta kintu mubwira na n'ikintu njya kuvuga. Ubu none uri vumbe. Ese guys, mwari muzi ko uzabajya yivumbura. Muri serie kandi. Ubunda utu defo twe agira no kwivumbura bibamo. Nari bitu. Ari vumbura sa narije. Ari. Sezera abantu nari. Guys, bye, ubu turashwanye. Kuri propose turengeje ibihumbi icumi turashwanye. Kurakara byo ntabwo mpamya ko arakaye bya nyabyo. Biriya nibyo ari kwigirisha. Kuko ubundi ukuntu muzi, abaye yarakaye. Sha ntabwo umwami ukiri kumbona aha ngaha. Mbese ubu ngubu. Guys, tujye kwiyunga. Ko tuzagaruka twiyunze nimubona tumaze iminsi tutaplodinga muzamenye ukuntu byagenze I love you baby guys turi kumwe mbwira ngo I love you baby sawa ndabikubwira bakubye mbwira guys see you next time bye baby I love you urarakaye hejuru y'ibihumbi icumi bitanagezemo si ubu nciye amazi se